kugira ngo baze kubatsirikira inyota inyota n'igipfa yogatsindwa ntihaze kugira uyisha turacyabakunda turacyashaka kuwarebesha yombi buryo ipfu yijyana na nyirayo maze rero muze kuyitsirika n'ibintu na ngombwa muyitambike maze mukanye turaza kuyisimbuka nabonye abenshi ibahagaze mu irugu nabonye mwanyotewe kandi kuko mwanagenze ariko kandi nzi neza ko biza kugenda neza kubera ko umuryango wacu ari umuryango wikwije ikindi nagira ngo nsabe hari abuzukuru ba Sebatunzi hari abuzukuru z'Abaruzungu nabo baze gukora mu mirya baze gukora mu mitana y'ibereka batanazi baze gukora mu muranga bereka baranga myambi iki ni igitaramo dukeneye gutarama maze rero hagati kagaturika akandi kaza gushibuka nabwo tukongera tukabigenza kwa kundi aha nabonye hari abasaza beza baza kutwibutsa ryabuguza ryabo bajyaga babuguza ntihagire n'umwe ugere kundi umuguno cyangwa ngo amutebe cyangwa ngo amutere impaga banzuraga baguye miswi mu kanya turaza gutanga rugari maze bongere badutaramishe bongere bibukiranye ryabuguza ryiza cyane mwamfura mwe rero nabishimiye cyane nabakunze biraza kugenda neza cyane mu kanya nabonye hari n'ukundi kuntu biza kugenda nashimye ko ababyeyi baje batuganye baje babingiye neza nabonye abasaza beza b'abasaza nyaminaga bakomeza gutera amahoro meza kugira ngo batarambirwa mu rugendo ariko kandi nabonye nabo bikwije nabonye bari kumwe n'abanyabigagara bamenyera ibicuba n'ibibindi mu rugendo kugira ngo urugendo rutabahina umurumango bakaza kutugira bahindutse ingarisi tukagorwa no kondora kandi babizi neza ko umuryango wacu dukundana duhirana duhuje amaziri dusangira icyoko tugahurira ku nka tugasangira amata reka rero nemera umwuzukuru Sebatunzi ndumva rwose afite ukuntu yarabigenje nuko di ongera urege ku mirya maze ubiyungurure neza aha urakoze cyane itsa ariko kandi ucakira uburyo noneho ayo majwi meza ari hariya hirya aza kuza kujyamo na hariya biraza kuturyohera kurushaho aha data mubyeyi mwiza itsa di itsa noneho nongere nganire n'ababyeyi kandi yunga n'ababyeyi ntabwo ngenda nk'amaguru ya sarwa yasimbura n'umuyaga ngenda amatereka mfizi ariko kandi sinze kubareba uruhogoza mbyeyi kubera yuko ibyo bigirwa n'abari ariko data mubyeyi mwiza ndareba ngenzi nkabona afite irimo banda ndamureba nkabona ashaka kuganira nagira ngo data mubyeyi mwiza umpundire niba uyu mwanya wawumuha mukongera mukaganira mukibukiranya bya bindi mwongere muganire dukunda iyo mutarama dufite ubwuzu amatwi yacu afite inyota arashonje cyane kumva za mpanuro nziza na za nama mukomeza kuduha cyane cyane mu bitaramo byiza nk'ibi ngibi mushiki wanjye amazina wavuze bagira andi mazina hamo uruhanga rw'uruhebuza mbavuze imbanda gihumbi nkamo kibatenga nkabamo kanyange mukobwa jana nkabazizane ayo mazina ni amazina ajyana yiyongeraho ariko kandi ikindi wenda icyo gisimbuke nta kibazo kubera ko umuryango wacu uhirana n'uwanyu ntabwo nibazaga uwo musore mwungutse nta bindi bigwi nta kindi kivugo nta kindi nukuza ugasaba umutumwa ntara w'umuryango wacu ari umenya imvuzo y'amata data ari bumwe ukaza n'amaso nza ukaza nk'umugabo ugakeza neza ukuza guhita umuhabwa murakoze maze musore gira ngo uriya mukobwa nubwo bwose ubwiye gutyo imitego y'abasore b'ino minsi ndayizi buriya wasanga barakuguriye aka kundi kocoye uriya muntu watinze nihorere ngiye nigana nkikabaze maze ubundi wowe nange uzaze kugura akantu ndende nakakwemere kandi humura hano hari impande ebyiri hari ababyeyi mbona baherekeje abo basore ariko kandi nabareba nkabona abo basore bose basoretse neza n'uruhongore ni rumwe ndabona rwose hari mpereye ku ruhande rwo hirya hariya rwerekera ubwo ni ibumoso hari umusore mbona rwose aracyari muto pe nubwo ubwanwa bwaje ariko aracyari muto ni ukuri kw'imana niba utari bose kuwigire hirya aha sinababwiye nimumushimire rwose ati mwema akanyakanye ntabwo yabwira mushiki wawe na nyakuyakuyama ndetse aha ukurikiye rero ndabona rwose akiri wibicara agicira inkonda arasetse ntabwo ari bigira hirya ntabwo ari bigira hirya
ukurikiyeho rero ndabona rwose arasa neza no kuri kw'Imana abona ko ntahagaze inkoni yihagaritse abanyarwanda ntero ubwoba ariko nabonye rwose ndaza kumurenga ngarubi ku ruhande rwo hino ariko noneho igira hirya gatoya ntabwo nkuvuze ndaza kundega kuba data kiri guhitagira cyafashe indi ntera hari umusore mbona rero ukurikiyeho yewe niba utari bose ko te ntabwo usubira inyuma wamubonye arasigara rwose nk'iyo nibogora amasuka y'umuhinzi ahari ukurikiyeho nawe rero nawe nawe yirakaje kugira ngo antere ubwoba singire ubwoba ni ukuri ko Imana ahangandi imbere ya data niyo wahora yakwereka arasetse nawe asetse nk'aho ibintu atari ibyo nigire inyuma nawe aha nagira ngo nsabe rero ababiri basigaye ntavuze begerane ubundi ndebe umuhosiko ubundi mugaragaze imbere ya data azi kugagana data mudata muramutse abasore bombi rero rwose ni ukuri ko Imana ndabona basa neza barasa neza ndabona harimo n'uwiteguye guhindura icyicaro agahindura icyicaro nagira ngo niba harimo bose ikamwenyure ndavuga igikurikiraho agashima nyinshi cyane mu nshimire n'impundu nyinshi bose itere intambwe bigira imbere mubwira ikindi kintu hagarara aho ngaho mwabonye umusore mwiza w'isura nziza n'imisaya bitagomba abasuderi nimumushimire ukuri kw'Imana ariko bose bazi no kwigwanda karagita n'inyagi ni ukuri kw'Imana n'ikindi byose nimumushimire uyu musore rero namubonye ndamwibwira uyu musore yagiye akunda kugenda muri uru rugo ariko kandi nanjye akanjisha akantu mamiti nkigira intumba kugira ngo nza kuza gusanga yaterese byakunze nanjye mushimire ko nanjye naramwemerera namuhaye rugari araterekera akunda ariko kandi ikindi uyu munsi ko mubona arinzaga ntacyo nta muntu uramurega ko yamuciriye ibigori cyangwa amucukurira ibijumba iyi ni imfura idapfukira ku kirago ni imfura ikarabye ni imfura idashiretse nimuyishimira nanone nagira ngo rero bose uhindukire ukore mu kiganza cy'uwo mugabo ukwegereye umubwire uti warakoze wakoze kungaragira uti n'umujyanama mwiza nk'uko uri mu kiganza umushimire umubwire uti wakoze cyane maze rero aha tinuka ibyo mwati ndafana turazamuye mu cyiciro nahinduye icyiciro atuma ndi jenerali majoro ni ukuri kw'Imana noneho rero umuhereza ibishyimbo ntabwo uje kwa data guhangana hano ngo uje kurwana ahubwo wari uje kugira ngo uyu ari urwo urabona ko narugumane ndaza kumubwira igihe aza kuza kuruguhera narwo rugumane yego data mubyeyi mwiza nagira ngo wigere ijuru ngo uyu musore mwiza usoretse neza ngo uyu musore mwiza w'igituza cy'umutana ngo uyu musore mwiza w'uruhanga iziya masunzu nuko uko imana yakubonye nyine umva ndagukunze iyo nza kumenya ko ari wowe mba nabwiye data akaza agahita abyemera niba byanaguye iso niwe wabyiteye iyo akuzanye imbere ahubwo atirasabira uyu nguyu biba byarangiye kare data mubyeyi mwiza nagira ngo nkundire uyu musore umugane ariko nawe uteye intambwe agusange maze umuramutse nuko uko imana ariko wabonye ukuntu yigwanditse yaratambukaga jenerali majoro ati atiraho neza mubyeyi mwiza uruhanga rwizihiye amasunzu kandi rwizihiye kuje impanuro ati mwarakoze no kuri kw'Imana ati mwabyaye neza ati bajyaga bamubwira yuko muri ababyeyi b'ibirezi nkagira ngo barabeshye ariko umunsi mwanteye iteka nanjye ndabyibuka mubyeyi mwiza ntabwo umunsi wabura ijambo bw'uyu musore mwiza nk'uyu nguyu umusore wacu ni umusore mwiza w'ibigango nk'uko imfura yanjye bivuze yamushimiye kandi nanjye namushimiye